Kwenye namwe amafaranga nimaje kwimuje kugamwibariza ariko ubu muze ubu wakwishimira kuvunika kuriya none je naguhaya urutugo kuntu rwaba ari turi kureba subundi ziba naharakaze naguhaye weho aya mwebwe mucuruke mugabanya amagambo none si muze wenda ntago umuntu ari kuvuga ari guhata nje ndababwe ngo none nta amafaranga ndaba baragamaye none ntago ndaba nose ubudagite ubu baragamaye ariko ntago ndabaha Yo bigenze uko rero uremera gukaba wana kwigendera. Nose ubumuze umbe nabyutse mu gitondo kare kare ndiko. Ubi wati byutse ariko nje mubwiye ko nta mafaranga ndaguha. Nawe ntago ndaguha. Nawe ntago. Nose ubunda subira mu maso ga boss mubwire ngo ntamagara amafaranga ndaguha. Utamusubirayo. Nje nta mafaranga ndaguha. None ngo wenda duhe makemake ariko. Guki kigamuhango ki? Boko mugure na gasabuni. Ntago ndaguha. Ubwo umwe abagabo mu. Mubishoboye mwakwigenda. Kujya tutihana rubanda abantu mwazamuka mutazamuka nje ntacho nimwa kimwe gurutuko nje ndaje kwivuza se muri ndafite ngeje ndahemba niko bi nje ndakubwe ngo nta amafaranga nguhaye umva ngere nkubwire nsa nta amafaranga nguhaye wa kapka eh nje ndi muri mkanyi ngaho wenda muri mkanyi umva umva mucishe make wenda wumva ngaho wenda nubundi sibaguhaye ibihumbi 4 ngaho wenda genda radukata 3300 buri muntu muyesenyisa nawe zisura busigaranye maya ayi noneho ntago ndagukata ago baguhaye gose ndagagukase akundi bajya kungata gute nge navunitse mugende mubwira boss ngo nagabakase ako mwasha muri naso boss arabamaze kuduha amafaranga twongere tumusubire mu maso ko nge ndakubwiye ngo nta amafaranga nge ndaba mbese ubundi nukubera ikiri kwanga kuyata nabahaye akazi se Ninja bazanye ariko ni weho bayahaye ugira ibikima ako bamaye naganje none nose ubu muri muri aza kwishuza uko nikashake gabaraganyu naganje wakoreye wenyine kwakoranya ariko atari nje wabahaye akazi nigendere yewe mwe guhatiriza ubwo byanze ubwo byanze koko ubwo byanze muze wenda wamutubwire Masasha muraza na marimanga nyamarimanga nyamarimanga nje nta muntu eh we hawe nkigikije Pima. Ndebera kuva mu gitondo ndi kwikorera ibiti. Uruko mufite imbaraga do. Ukuntu rutuguru baye. Muravuze ngo nta mafaranga. Tazigira. Tazigira. Asuba kare. Je namwe muri mwe nta numwe wanteri seseme nta numwe. Ngo wenda duhe make nje ntago ndi kuvuga ngo ugaduhe guhe. Ntago mbahaye. Nihatiriza yewe ubwo byashyikiriza ikimana. Ubwo bya. Mutaye. Nta amafaranga ndaba. Ibintu ni bibiri. Urayaduhanura yaduha. Ntago ndaba. Ntabwo urayaduha. Ntago ndaba.
Na no si ubwo wabi none si wakora iki? Kuruko bona ko yanze. Nta namake. Ga muhango ki? Njewe. Kundi umenya nk'injana n'abantu. He ukajana n'abantu. Tanye n'inzimbwa shebe n'umwankoza turi kwa gwigema. Gwigema kabayereza amafaranga akahabwira ati mugende muherezeho na nsabe. Ganjazaho. None zikarebo babivuze njewe wari kumva mikigike bira bintu byo kumva. Njewe vuze rero kubizize urabizize akakanyu gendanaga nabo. Azizi byo. Uzi bitu cyacanje ntacho amaye. Tagera ngo hari ico nibagiwe. Nawe uzize kwafatanyije nimbwa. Nico ubundi kurinda yancinja bariya ico gihe nje bamaye hangaye 600 bampaye nibashake baba baraguhaye 108 nje nkubwiye ka amafaranga ganje 107 mwajanye ariko gari none si n'ubunose nabwo narinde guhereza ko 600 bampaye ariko nje ndi kuburana nawe je kundegera boss imbere mureke kwiharubanda ariko mwigendere ubwo nimba byananira ko muzanani ari kumushyigikira ako nje impamvu muzarimo kumushyigikira nuko abifite amenyungu uziraho nga Tawe cyigikeye. Uragirimo. Ngerekanze nkubwire. Wenda atari kuvuga ngo ubusambo bw'iki mu 2000 bamuhaye. Nje nanubwo ndi no kumusaba. Ngaho wenda tugenere. Nta numwe ndaha n'igiceri cy'icumi byose namaze kubikata nabirangije nakuyemo nakubye nateranyije. Nta amafaranga ndabaho. Na yurado. Ntago ndabaho. Igicuku nabyutse. Nikorera ibiti umbwira ngikorera inyuma uyobe kuno hasi habaga hareme niko ugacaburana nitahire yewe je nkubwiye ko nta amafaranga ndaguha arahagiye ntago ndabaha uyu muswa na tocari nanobundi ucenze rimwe ntaga bakimaze gajane nakiba ndagajanye ndagajanye Je kumugore wamubwira ngo dogitere amafaranga bari baragajanye nawe uje kumugore wabwira ngo ndagajanye nawe uje kumugore wabumubwira ngo ndagajanye ngo ufashe ti mukomeze urumva uyigize gatebo ayo rive nashaka nkayori fu nkayora nigi mirambo nkamwe mwakamwe ngaho gajane si wende uki doka mugendere gukimigana sibyo byayabahesha cyoko uruwembwa ma kamwihangane bibaho Eh muze cyo ngorero taha turi kumwe ngo taha turi kumwe amafaranga ngine mpite ngenda ncwe kure amafaranga sigiye manda nisomere nicupa si amafaranga twakoreye weho nande nande sujye kunsinsibiranya gusinsibiranya sahubwo nda ngo nta kintu cha muje nawe niki ndagusinsibiranya Hari gahunda nje nakoranye nawe. Ari kumenza utari muzima sinzi ico wabaye mwaka. Cici. Nyine mpama ahubwo dari bingahe nziko baguhaye 4000. Gawes. Ari kwitonde. Nse ushaka kungira nkuko ugize barabagiye. Nzi wewe nakoranye nawe. Nte nyine ndakubwiye ntishira hana amafaranga twakoreye. Ubundi weho nuko utabizi. Wari uri gukorera icyizere. Urikumwe ngwigeke icizere urakizerwa n'iminsi kubera ko njewe nagufashe nkujana mu bakire ndavuga inti umusaza zikwikorera ibiti kandi ubusanzwe ntaho wikoreraga ibiti ngushiramo icizere ntaho cyavanye wo kizerwawe nagereza si ubwo ngufashije bari abantu bibagiye kukumena ingoto none ngo nanje ningende nurukuba mfasha sinagwahikira kacyo kumfasha bari abantu banagiye ibumba ntabagaruye ndavuze ngo mpereza amafaranga kanje nakoreye ngende giki none nikorereye ubusa wari ukwikorerera ndi je ndakubwiye ngo nta amafaranga hawe mfite umva ndakubwiye ngo nkurahiye sinabwize abasare bivuga imyato niba udashaka kubona umuvumo gumvuyeho nguhure n'ishano mpereza amafaranga kanje je ntago nguhaye mpereza amafaranga kanje sha tazagira ngo uko nkurokoye mu manyo ya rubamba none naje ushatse kundi manganya je sinagwahikira kacyo kungwanira cyakundenge eh nuko ushatse kuvuga nuko ushatse kunyikaragaho mpereza amafaranga kanje je nta amafaranga gu hari ikindi ndi kukubaza ntago ndaguha ariko nsa buri ibintu by'ubucakuru ushaka kujajura nyigiraho nibiki nje hari cyo nkwikozeho ndakubwiye ngo mpereza amafaranga kanje je nkushanye mu bakiri barakubonye baguhaye akazi Baranavuze batura musaza tumugira icizere ajajara arikorera nibiti nabandi. None weho ngo ntaho. Yego.
Icyo kizere suzabura zakimaze iki? Ejo urajeyo baguhe nakubuzamo. Ujeyo baguhe nakandi ko gukora ibindi. Nako mu rugo bazakagu. Inico nagukoreye ni iki? None ako nakora yo kose sibagomba kukampembera. Bagaguhaye gose nagabonye gashira. Kwabirabishwa baba wikoreye. Aramatabi ntabwo waruzi ko aremeye kurushirangega mwe mwikoreye. Nde wari wagagutumye. We buramara mu mwuka. Shehangaha amafaranka ganje. Njewe kandi gose uko bagaguhaye nagabonye. Nagendaga kurikirana gose. Nta amafaranka nguhaye. Za ntayo mpaye. Ntago nguhaye. Tsabi wambabarira. Nje ndakubwiye ngo nta amafaranka nguhaye. Shiraha amafaranka ganje. Ntago nguhaye. Ta navunikiye ubusa. Ushake navunikiye ubusa wavunikiye icyizere cy'abakire singutabaye ntibari baguhombanyije ariko nagwaye akazi ko kuntabara ta itonde urumva ushaka kurindagira wowe nakubonye rindagizwa siniki ushaka umuvumo g'umuntu ushaje cyangwa ubundi reka nze nkwereke nje utazanagira ngo kumara kugukubita akazi ukagenda ukajya hariya bakakugirira icyizere ariko mujaja murarya imitsi y'abantu wege ugenza agace itonda mereza uri igikisi weho suri igi aca bwana wewe ntabwo wandenza amafi wanyigiraho ngo ni ukuri data shira hangaha nta wandenza amafi ngarurira 500 ngo angahe senyise kunata y'igihumbi se Kunote igihumbi nyine. Zana ndagarura kwayo usigaranye. Ngwiki? Ago ngagusigaranye niko ndagarura. Uragarura hangahe? None urukumubwa busabusa njaye nakoreye ubwo busabusa. Ariko kwabagira ngo hari akazi karakawe. Za witonde, witonde. Tutazakubwira ko ngarurira 500. Hari igihe ibyo bubyayi byavamo. Cyangwa ubundi fatwa. Kubera ukuntu nshoheje n'umutwe, urukumva nta nayo nafata. Ntabwo urafata? Ntayo nafata. Kera bwira nagagonye numpaye nagagonye nenye agagusa agagusa ta washira hano ikindi gihu ntacho nguhaye unsigarani inote y'igihu ni nako ngagona ko nkoreye kuri data ntayo umpaye ntago nguhaye incura yanyu murayanyimye ntago nguhaye buyafashe nama nakugira ntuna yabika buyafashe gato wantu arafiki Nikos, amakuru. Amakuru nasanzwe urebye. Siko ntabitekerezaga. Kumara iki gihe cyose tutavugana koko? Shaye ibyo byari byo. Usibye nyine ko ari ko umuntu nyine aba yihugiyeho, buri umwe wese yihugiyeho, ugasanga nyine bibayeho kuburana kundi n'undi muntu. Ehogeraho si gute dogiteri ko nta kintu yakwima ahubwo nokujyana kubwira ngo nguze ceceka sha wagira mbabarira buri akaruko nyine tuba twiyambitse uruhu nyine rwiza kujya batoducisha mijije namwe se sha waceceka ko kumuntu mubona nyine se kabona nyine biraho ariko mu rugo biba biri gucika aya ntago nabyemera dogiteri ni impfuro docteur uri amubona yiyambitse uruhu rw'intama kandi ni ikirura ungeraho utazi no gushaka amafaranga eh ayashake se yazane mu rugo ngo niko ayashake byonyine basa yazane mu rugo wowe buraho ngaho nyine kariko umuntu nyine se baseka kugira nyine asoke asa neza mu maso ngo batamushishamo ijisho mu rugo rwe se wa muntu zingozi uyu z'iki gihe zihagaze ku manegeka ndabyumva ingo zo muri izi minsi zo biraguye ariko sinadogiterera sha wahora ni iki ko abayigize inama hari amamuri ni ikirura wamubwira ngo mugabo mu rugo harakenewe iki ntago akumva ahubwo arahita gukankamira kubwire nabi ntiwamubwira ngo umwana arasabwa iki ngo akumve atakunyujijemo n'urushyi nabyo ntacyo Ko yabarimbwa niba ari ibyo
docteur ni wa muntu utacyumva ngo ibyo mu rugo bihari kubura iki ngakumve ahubwo leta gufata gukankamire yirirwa nkubita umva abana mbese ngo hari kubura iki mu rugo byumve ngo sheri mugabo mwiza ntabirayi bihari atagukankamira hara ntabishogoro bihari ngo mugende guteka murye iyo mushogoro se basi yazanye n'icyo kwigerekesha ngo abana barye kose tugitereka ibyo bintu nzi neza yuko katabikora cyangwa ni wowe wamunanije nabyo birashoboka iyo munanira nago munari kuba nkiri hara muri baruko nari kuba naragiye kureba abandi tugitereka narihanganye nakoze iyo bwabaga ndamwihanganira ako ngeza aho kunanirwa oya wirambirwa ariko nanubundi ndananiwe gukubitwa buri munsi ntago bisiba dore n'ubu ngo bashora no gucanga ugasanga nyine kugira rimwe oya ariko sinona abagore bose bakubitwaga mu ngo zabo ubwo bahukanye uri kumva igo zasigaramo bande waceceka karaho ugera ukihangana kiziri kumukanda kugira ngo ntasebe ariko aho bigeze ubu ndemeranya manike nsebe nose nabigenza oya oya hana kugira inama yo gusenya mwese uratekereza ngo ugiye bari abana basigarana nande niba koko dogitera ruko asigaye ameze uri kumva abo batahita bahinduka inyamaswa neza ne reka nkubwire bakabimbwa n'ibibwana mu cyatumye nanone ntasenya n'abana bayi ni cyane rwose iyo nza kuba ntabo mfite mba naragiye pe kuko dogiteri si umugabo wo kubana nawe inyamaswa ariko se ubutovuga kari wowe shashara noneho nubwo nta dogiteri we ndi kumuvuga kubera ko twirirwa na hari mu kazi wowe ntago ibyawe mbizi neza kuko nta nubwo dutunukwe tunayirukanye oke nshobora kuba atari njye wishyashya ariko basi uzihanganira iri rimwe ryonyine uze mu rugo ubundi urebe ibiba bihabera ko nabonye yarakaye ahindukaga nk'intare hari abayitonze muhungu ye abayitonze aba ari umwana mwiza agusekera ubona ntaribi ariko iyo yaku ana yanjye ni umuntu utagishaka kumva ibyo mu rugo ni umuntu utagishaka kumva buri kimwe cyose ntago mbese amafaranga yo yabonye ariko abantu bo kubishushanya bo bati wapi nyagasani ubu ngiye gukubitwa hashya hana mwiriwe mwiriwe se yiki ahubwo mpfa ubu ugiye nanjye nyimbe ngiye ngende kureba uko mbigenza tubongera gusubira ano mama wihangana pe ndeko nta kindi kintu nagufasha yuyu rega ngo urari kwisha chaka kwibaza kandi nkakimenye ndi igicucu ndi igihwera were ubonaga ndi ngimbwa ubonaga ndi iki umugabo wawe nje naho ndi umugabo wawe nakabaye umugabo wawe naho wari wakunsuzugura mu gitari mo nsanga bakuri hejuru mu gitari yesu nukuri kw'imana ntago bigeze banjya hejuru ukuri kw'imana wewe ukuri kw'imana ariko iyo mana mu waga muri kuvuga uzi wenda ko umuntu yanabitegereza akagira ngo hari muri n'abakirisitu si ubwo uzanyizera ryariko ibyo nje nkubwiye ko nta cizere nkugiriraga uri kujya mu bitari bakaba bakuri hejuru mu bitari kugira ngo bigende bi nta muntu arundi hejuru uriya mugabo nsanze muri mu biki twaganiraga twicaye ziba twaganiraga twicaye abandi iyo bashaka kuganira bashaka mu bitari ntaho musanze kuri hejuru ubwo rero murarangije uraje ngo nsubire mu njumbure kubera ngo mfashe nk'igihoni ni ukuri kw'imana ibyo uri gukeka ntabwo ari byo nje nkubwize ukuri ubwo umunsi ndakwica ntabwo ari byo ni ukuri kw'imana ubu ndabizi wagiye wirirwa uramubwira ngo ndi mubi sisi kwa wari ukumubwira se ngo ndi mubi ngo ntawe ndi umugabo ndi igihwerahwere singo ntabyo nigeze mvuga ubwo umunsi ndakwica ayiki ayiki ubwo kw'imana ntabyo nigeze mvuga ayiki
Uzanyumva ryari cyangwa unyizere ryari? Buriya uzajya mbona nk'umuntu w'umunyamakosa. Mwabikoze? Nabyo twakoze. Ziba! Uno rwifataga nk'uruntu rw'uruhinja. Ubu ngubu tuvugisha ukuri. Kuri umugore nk'abo mugabo. Niba koko ndi umugabo. Njewe ndi uwo kuza mwirirwa ahangaha nta kintu na kimwe nshize mu nda. Ariko rwose ibyo rero nabishyize hariya mu nzu nabi. Ziba! Ibi byose ni byo umuntu aba agashaka. Umuntu w'umugabo ntahagiraga akagira. Niriwe ndagoka mu biti. Ba Rusiya twirigwanye. Abo batoni bose twari turi kumwe. Wehe uhenye mu bitari n'abandi bagabo. Hariya hantu. Karicyo nshaka kumenya. Nari muri kumvuga aho ngo iki. Nta kintu kibi twakuvuze. Uriya mugabo mu bisimba byose bibaga kuri iyi si. Yanyise icyo gisimba. Ntacyo. Yanyisimbwa. Nabyo yigeze avuga. Yanyisimbwa nje. Ni ukuri ntabyo yavuze ngo ndimbwa. Siko yakubwiye. Nabyo yavuze. Ntabwo yabura kubikubwira. Kuko nta kuntu yarara bamaze kukuja hejuru ngo ntabure kukubwira ko ufite umugabo w'igicucu. Ntawe yakubwiye ko ntabwo nyengiraga. Nabyo yabivuze ndi kubikeka. Sha. Ako se mugabo wanjye uzanyize kugeza ryo. Ubu narashatse. Baranyoheje ngo nshake. Ka kera wanyitaga shiri. Nta kwita shiri. Nta kumbi ni wowe uzanshiriza wagi. Konewe. Zahara aho byagiye. Ziba igicucu. Ndavuze ngo pfukama ahangaha. Pfukama se wagapfukama mu bisumari. Ariko ubonaga nta guteye isesemi. Wazantwika cyangwa ukancana cyangwa ugacunga tugiye kubyuka ukanzirikira mu buriri nk'uko abandi bagore bagenzi bawe bibishege bingare nkawe babikoraga. Ni ukuri ntabwo nabi. Siba! Nshya nicyo ugwa munwa gwawe. Ugwa munwa gwawe gwa mana yanjye. Icyamfasha nk'umugabo n'imakasi nkawukeba nkawukata. Umugabo wanjye ntukambwire nabi. Kagabanwe ibirenge. Zaje kuba umugabo nawe mbese wumve. Baje barakukoroga bakugire. Nkica nazurebe. Umugabo wanjye nyumva. Kera ko nkumva nkumva njewe mfite umwanya wo kukumva. Mbabarire untege amatwi nyumva. Njewe nkubabarire. Nonewe ni ikintu utarunaza. Ariko ndi kubikeka. Ndi kubikeka. Nta kintu twi. Ziba! Ariko ndi kuvugana nawe. Nyanja! Nukuri ko Imana maze rero kugira ngo wemere ko njewe dogiteri nta bintu by'imikino ngiraga. Urukureba ja kwa nyoko oya pe we ni nkavuga ngo nawe uvuge niba waramenye ubugare n'ubushege uko munsi ni bw'ubugare bwawe bwarangiye ntabwo ari ubugare mugabo wawe unzibe ubuse ntunyereza kwa mama ndajyahe kubizi nako nta n'ubugana ziba shake yuje uje kuraya n'ubundi ni nkaho ari byo bagana ntabwo nigeze nyakuraya mbabari we mugabo wanjye nyuma genda mu nzu ufata ibikapu byawe ufata imyenda yawe usosore mikitwa ubusa bwawe bwose nsohokere mu nzu genda mugabo wanjye mbabarira ziba mbabarira untege amatwi cyangwa ushaka kunyumva oya nkwikira ahangaha kumva ariko mbabarira untege nkwikira weho nono umva nanakubwize n'ukuri unarebye na nabi mugabo wanjye mbabarira untege ibyo wabonye byose ziba byari ibyo ariko koko abantu tungana gutya reba nk'iki ngiki koko dogitera tunamize iki ntabwo byashoboka ubu ngo ndamushurike n'abanyeme ayimbwi ayimbwi yamenye nani nani Bebe. Teko mungo uhori. Nuko sha. Sha kuza ni mnyanda utahufanga. Bori. Munga wanya wanyumbise bukanyo. Ndaku. Chose niru haguruji. Haguru kasi. Haguru kawarumi. Minu mbiose vire hindutse. Nafuza kumereza mafaranga yacu. Ariko babagabo mu mutaka yi. Je nawe nababwiye ko n'amafaranga ndabaho. Galo no dagite yigirikaje. Wewe n'amafaranga naguhaye. Ugarutse gukora iki?
niba ari uwa yahaye ni uwa yahaye ntagarije cyangwa runaka je nta mafaranga ndabahanura urashira hano ayo mafaranga cyangwa wasaze mama gaho none reka tureka mbiwe rero ako wabuze imvune nge nabuye nayo kambiwe rero yora yamereze ariko nca ushaka kwigira ikigenge ukigira karahakaje wumva guri iki dogite ndirova mana ndukwihuta nje nunyinisha nje naho ndukume nawe nta nje nonona no bravo ariko kuri ni wandi kuvunagurika nje ngende namafaranga njanye yinjye darase umuntu ubundirirwa ndi gutunukira amafaranga nurageza no kujyama manze naya tunukira mereza ndi kwihuta bravo mana hago ndirirwa ngo hagaze hejo Namafaranga ngo hanye ariko burabura busabuhanye nayo nakoreye duhereza amafaranga gacu je ndavuze neza amafaranga yacu iyo ngegera igisamba wadere cyo cyano koroga ho waruzi ko sindi kugukorera kwanzu ubundi uyu mugore ko tsanze kurira abaye iki uwuhe uyu nguyuse nje ngukoze waje munsi abona Uyu mugabo yarananiranye naga gishaka guhaha muri uru. Umva mbese. Zira rata tubiye. Uyu mugabo ahora mu ndanga iki kintu musanze ari kunkubita n'inzira ndyimbo. Iki? Uyu mugabo. Aratinyuka. Uyu mugabo naga gishaka gukora inshingano ze nk'inzu umugabo wa muru. Oya wihakana n'ose ntago ari byo. Naga gishaka gukora ibisabwa nk'umuntu w'umugabo muru. Kaho nyumvira n'ukuri kw'umuntu. Ziba uyu mugabo uraguri ihangane ihangane ushaka guhamuru rugo icyo kora n'ukwirwa monda mururu rugo nago nkubeshyera nge maze kurambirwa ibintu muri kugo ugabanye ubwo munwa Ndabwo mbabwira nago nyumva nta nubwo ngifite ijambo ariko nta nubwo utinya no gufungwa wagihwera hwebewe haraba yamwishe kera Urachabona abagore bo mwiki gihugu bakira abagukubitishwa inkoni. Urunu, urunu wabongo rwigize ibikikoko. Ariko nk'iki wazagipfunga kikazagwa muri gereza cyakikagwa mu kana. Oya ko kugira cica umwana wabandi mwakijana da bagifunga. Ari kindi cyo kimukuye muri. Gufunga se. Kugufunga nyi. Oya. Yoho mbere se. Umbabari. None urukwigira ibiki? Oya mumbabari nawe nzongera kubima amafaranga yanyu. Saba n'umugore wawe imbabazi. Njewe. Musaba imbabazi nyine. Giravokane. Kandi uvuga kutazongera. Nawe nzongera. Musabe neza ubwo se ubwo musabye imbabazi. Mbabarira nawe nzongera. Mbambe si yo nkazi y'ibibi. Mwite sheri nk'uko wamureshagura kuvuka. Yewe. Niki bivuga kinapfukamye. Ari no guseka kwanze. Kugira kimbone uburemere bw'ikosa cyako. Ari no guseka, ari no guseka. Mana yanjye Vuga ibyo uravuga si gira vuba Sheri uri sheri Seka Muramukanye ibiganza Uzonje Kare bagikora ibi bicamuhaga kabizi Tugere namwe mbaho bafite Tujye no bahama faranga ya, cyane igende. Uwo muntu mugabo. Kanze sha. Kwagu ntangishije no kwa ba mwana wanje. Ubu nzagera yo mfuke kwiki. Data wihangane ntuzagifuka.